Hakugira inda. Uyu munsi inzara hari ururombo mfite hano rurimo rurajwigira. Wa kirombo urimo uragenda ujwigira uneza abantu kubera inzara gusa koko. Kamvuge gake yatamfa. Aha mu baturanyi barutetse. Gusa koko mwana ngiye gukora icyaha cyo kwiba. Ako ntacyo, reka mbanze mbisengere. Bajya bavuga ko Imana yumva abajura, ko Imana yumva abanyabyaha. Ngiye kubanza mbisengere nyine birya byejejwe. Uwiteka, ngiye kwiba ibiryo ariko ndakwinginze ube ari wo kumva barira iki cyaha kandi undinde ntihagire ba nyiri ibiryo ntibamfate. Mumbabarire ntibamfate, ahubwo se muye ndi bubyibe nkashyiraho n'abana banjye, isafuriya ndayijyana pe. Mana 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 urakomeye, mana urakomeye. Tuba turagenda tumanukana nkumva mana ujye uhora uha abakire amafaranga bahahe bateke, nanjye mbona uko nirira. We wa mujura uri mu biki? Uri mu biki? Ko winjiye mu gikoni cyacu uri mu biki? Nyine narinje kumvaga bishiririye, nanje kureba ko mwabyaye. Wumvaga bishiririye se wowe uri uwa hano? Kweki uvuye he uturutse he? Nari nabaye nk'umuturanyi, namvaga bishiririye, nari mvuze ngo reka mbaterurireho kubera ko murabona muri ino minsi. Umva mbese. Ibiryo byarahenze. Nangaga kubona ibiryo biri gupfa ubusa, mumbabarire ba. Ukaza ukahita ujya mu gikoni. Ukahita ujya mu gikoni. Kubiduteruriraho nta nubwo wari kuza ukabanza ukadusuhuza. Nyine mumbabarire. Tukubabarire. Ndaje ngende nkuteze abantu bose nkunerekane mu mudugudu ko ari wowe usigara uri umujura. Umukobwa mwiza se, urumva ibyo bintu wabinkora. Bazi ko ndi umukobwa witonda kandi nari mfite ikibazo cy'inzara. Umva mbese. Nuko ukubona ugenda ukagira ngo uri muzima kumbe uriba. Bajya bavuga ngaho kwicwa n'inzara wakicwa n'imihini n'ukuri. Ni wowe wamaze inkono zo muri uyu mudugudu wose wiba. Ntabwo ari njye, bwari ubwa mbere ngerageje nuko ndi umunyamahirwe make. Bajya bavuga ngo igihe iminsi y'igisambo ngo ni 40 ariko uwanjye ubaye umwe. Oya ibyo bintu ntabwo nabyemera. Uzi igihano ngiye kuguha? Ngiye kuguteza umudugudu wose. Oya ibyo bintu ntabwo nabikora kuko ntabwo nabyihanganira, wamara ibintu byose byo muri uyu mudugudu. Nyine n'ubundi uri imbobo kuko ntabwo wajya kwiba utariyo. Cyane bo ukogoshe nyine none uza kwiba ibiki? Okay, ngaho terura ibyo biryo wavuze yuko byari bigiye gushirira. Biterure ubizane nicyo gihano ngiye kuguha. Umuntu mwiza barabivuze ngo muri ino si harimo abantu beza, ndahakana. None nawe uri umuntu mwiza koko wa mukobwa we. Uzi yuko ibyo biryo twari kubirya turi abantu 5 muri uru rugo, none wowe bimaze wenyine. Shabanza uri mushiki wa ngo ndese undi kutavuga nta soni gusa.